icya 10 cy'amataye Imana si umutayeri ntabwo Imana ifite imyenda ntabwo ikenera kwambara amajipo ngo icya 10 cy'imbavu Imana n'ukuri ntabwo izi imbavu kuba zigenza uko nguko ngakawakabonye ngakanakadiho wakabonye Imana none se ubundi akabonye akadiho iragakeneye abamarayika barayitambira ngo urere none umuntu bagasigarana umwuka w'amagambo ariko imbere mu mutima bidahari bananiwe gukizwa banze kujya Yerusalemu bagiye barahagarara bigira akaziteremo uko baradelivora bamugani bambwiraga abandi bazinyisho zipfuye abandi zihengamye bityo bigira ingaruka z'uko hari abantu bamaze kumva batakiryohewe n'iby'Imana nyamara n'ibizima wakumvise ngo hashire kuri uwo munsi wa gatatu wo gusoza amasengesho umugabo yari afite indi safari ariko Shuti bakunzi b'ijambo ry'Imana ndabaramukije mu izina rya Yesu aho muherereye hose ushobora kuba ukurikiranye iki kiganiro ufite umubabaro Imana iguhe ibyishimo ushobora kuba udukurikiranye urwaye Imana iguhe gukira ushobora kuba udukurikiranye uri umushomeri ihangane imbere hari akazi ushobora kuba udukurikiranye byaranze nibyemere mu izina rya Yesu dushimiye Imana namwe tubashimira inshuro nyinshi mudukurikirana ku bitekerezo muduha kuri courage muduha Imana ibahereza umugisha mwinshi cyane abakunzi b'ijambo ry'Imana kandi abakunzi b'iyicano ya Evangeliste Mama Lionel aha ngeze benshi cyane mwabigizemo uruhare uyu munsi rero ni umunsi tugiye kuganira amagambo meza aryoshye ijambo ry'Imana mu mbere yanyu imbere ya kamera muri kuhabona abakozi b'Imana nkunda cyane twakoranye umurimo igihe kinini buzuye ubwiza bw'Imana buzuye amavuta y'Imana kandi bafite ubuhamya bwiza ndifuza kubakira mpereye ku mubyeyi wanjye umushumba ndagira ngo abasuhuze mu izina rya Yesu abibwire ndabashuje cyane Yesu Kristo ashimwe cyane abandakuzwe abandahimbazwe bitewe n'uri muvugamo kandi shimiye kuba ngeze kuri channel Evangeliste Mama Lionel umukobwa wanje inshuti yanjye cyane kandi nkunda umurimo w'Imana ubwo na wa muntu udukunda iyo twicanye tuvuga Imana avyungukiyemo murakoze kuntumira ndabashimiye yego ndagushimiye buriya umuntu mwaratubwiye ati mujye muvuga Imana ariko muvuge n'abantu kandi burya umuntu uzana kuvuga wapfuye akakuvuga neza wapfuye azaba aguye mu cyo kuko ntuzaba ubyumva mbere yuko nakira Reveriye ndifuza gushimira mushumba wanjye nta mbabazi kuva kera ntarashaka nyira agakobwa k'ibiro 41 twakoranye umurimo w'Imana neza yaba yaje kubwirizaho nabaga ndi hari hahandi kibabara nkumva uyu munsi sindi bujya mu gikoni nawe umudiyakoni kazi urabizi nk'udiyakona munsi umwe ngo twikira n'amasogi sinyatera ipasi ngo yume ku ngufu ariko ndanezerwa nabyo birakunezeza iyo wakoraga ku nanga cyangwa wavugaga wagiraga ijwi iyo twaryumvaga abanyemana twabaga twatangiraga kuzura umwuka w'ubuhanuzi wateraga haleluya ikagera kwa Marigarita aho mvuka ati wa mugabo yaje igihe yabaga itararangira haleluya n'ukuboko hejuru sinzabyibagirwa nahitaga ntangira guhanura utarivuga ngize Imana rero ngeze mu mujyi wa Kigali turongeye turabonanye nk'abakozi b'Imana iminsi tumaranye nakwigiyeho byinshi uri inshuti y'urugo rwanjye wagiye umpa n'isukari reka ngushimire imbere y'abantu uri umugabo ugira ubuntu ijyaga mbwira ati akira isukari icyuma cyanjye ishyira abana banywe cyakira Imana igumbogisha uyu mugabo agira ubuntu uko angana ni ku mutima agira ungana ntarya wenyine agira ubuntu Imana iguha umugisha mwinshi cyane ibyo ni bike mu byo nkuvuzeho ibindi tuzabivuga wagize anniversaire ariko disi nimba atari bangugira anniversaire ryari tariki 3 z'ukwa mbere
eshatu z'ukwa mbere nzaba nariteguye ibyo ngibyo n'abadukurikiranye inshuti zanjye zimfashe kubika iyo tariki y'ahantu habura iminsi 10 muzamfasha kwibuka tugira andi magambo tuvuga ku munsi we. Ye twakiriye mukunda mfura Revere yari bwivuge. Imana iguha umugisha nawe ndakwakiriye ndakwishimiye. Mbere uko wivuga ndabizi ko ndi bubanze kukuvugaho umugabo ukijijwe. Umugabo ukijijwe twamenyanye higera muri uwo mujyi wa Kigali nawe umusanzemo akajya anyigisha amakuru y'umujyi. Ninjira mu murimo wo kuririmba akajya ambwira ati hano i Kigali itonde baririmba gutya si nk'umucara uvuye bitwara gutya. Imana iguha umugisha wambereye inshuti nziza y'urugo. Niwe mu papa tugira mu rugo tutegura ibirori tukumva n'abadahari ntibiri buryohe. Hirya y'umurimo w'Imana ni inshuti yacu cyane. Imana iguha umugisha ibwira abantu bagukurikiye. Ndabashuje abadukurikiye aho baherereye. Amazina ni Mukunda Mfura Revere. Nkaba nanjye nongeye kwishima ko tugiye kubana muri iki kiganiro. Ndi umugabo muto nyine unanutse gutya n'abana babiri rwose. Ukungana ntacyo bitwaye. Imana iguha umugisha ibyo birakubereye. Hanyuma nishimiye kubana namwe muri iki kiganiro cyiza kiri buryohe. Ubundi ibintu biri buryohe ndabyumva. Ibintu biri bube byiza ngiye mbimenya kare. Iki kiganiro kiraza kuba kiryoshye kuko ni ikiganiro cyateguwe n'abakozi b'Imana gifite imbaraga zikomeye. Nkwifurije kugitangira kandi ukanagisoza. Rero mbere uko tugitangira ndagira ngo ninginge Mukunda Mfura Revere asenga Imana. Reka dufatanye gusenga Imana. Imana mu izina rya Kristo twemere dushime kugera neza kwawe. Dushime imbabazi tugirira n'ubuntu bugeretse ku bundi. Tugushimiye umunsi mwiza duhaye wo kumva uvugana natwe. Benshi bakenera kumva uvugana nabo bakabibura, ariko twebwe n'abandi badukurikiye tugushimiye ko duhaye uyu mwanya wo kumva ijwi ryawe. Muri ibyo yavuze ngo njya ntanga ariyo numva ijwi ryawe, numva ari ijwi rirenze ko abandi barivuga. Natwe rero tugiye kumva uvugana natwe mu ijambo ryawe. Turasinze kugira ngo umuntu wese ugiye kumva ijwi ryawe yitegure nk'ugiye kumva ijwi ry'umwana, yitegure nk'ugiye kuganira n'umwana, yitunganye nk'ugiye kuganira n'umunyacyubahiro, yifate neza nk'imbere y'umuntu ukomeye, kuko uri Imana ikomeye, uri intwari mu ntambara, uri Uwiteka, uri Uhoraho, uri Imana y'imbaraga nyinshi. Niyo mpamvu dusengeye imitima y'abagiye kudukurikirana natwe ubwacu kugira ngo ijambo ryawe ribibwe mu mutima witeguye, ribibwe mu mutima witeguye kukwakira. Kandi ijambo ryawe ni ijambo riremereye rikomeye cyane, rirarema. Ijambo ryawe rihindura ubuzima. Ijambo ryawe rikora ibitangaza mu mitima y'abantu, rikora ibitangaza bizwi n'ibitazwi, ibigaragara n'ibitagaragara. Niyo mpamvu dusenze kugira ngo umuntu wese ugiye kuryakira aryakira mu mutima ukeye kandi ushima. Ndagushimiye ko ugiye kubana natwe muri uyu mwanya. Icyubahiro n'ikibi cyawe dusenze dushimira mu izina rya Data n'Umwana n'Umwuka Wera. Amen. Amen. Imana ibaha umugisha mwinshi cyane. Ndashaka ko tuganira amagambo y'Imana. Ijambo ry'Imana ryanditse mu gitabo rwandiko rwa mbere Paulo yandikiye Abatesalonike igice cya 5 umurongo wa 14. Haravuze ngo kandi turabahugura bene data kugira ngo mu cyaha bica gahunda mukomeze abacogora, mufashe abadakomeye, mwihanganire bose. Aya ni amagambo cyangwa se ni ijambo ry'Imana, ariko ririmo amagambo akomeye bamwe mu kuyumva ariko aryoshye mu kuyumva. Kuki hano havuga ngo mucyahe ngo abica gahunda? Kandi Paulo yakomeje kubivuga cyane muri iki gitabo cy'Abatesalonike ba mbere n'aba kabiri. Hagomeza kuza amagambo, ni amagambo akunze gukoreshwa cyane mu isi. Umuntu bamuhaga akazi kubera kutubahiriza amasaha y'akazi akabayishe gahunda bakamwirukana. Ibintu byerekeranye no gucyaha ngo mucyaha bica gahunda, ugasanga wagiranye n'umuntu gahunda arayishe bikakubabaza. Ugasanga umuntu mbega iri jambo ngo mucyahe abica gahunda
mu bacyahe gucyaha urumva ni ugucyaha abica gahunda. Ese ni izihe ngaruka bigira iyo umuntu yishe gahunda? Hapfa iki kuri we, hapfa iki ku bandi, hapfa iki ku bantu bamubona? Twagira ngo tubakire muri iki kiganiro. Ndumva ndi buhere ku mushumba wanjye abwira abantu badukurikiye. Karibu, Imana iguhe umugisha. Arakoze cyane mama Lionel ndetse na Reverend twicaranye, Imana ibahe umugisha. Ndabashimiye kandi by'umwihariko nkoranye n'abagabo b'amateka. Umugabo w'amateka njya mubona mama Lionel we n'ibintu byinshi nabivuga, usuri gahanga hose anyamura umurimo. Ariko urakoze cyane ku magambo meza tubwiye y'Imana kandi akomeye. Ari urwandiko rwa mbere Paulo yandikiye ab'Itesalonike ababwira amagambo akomeye. Ubundi rero Marioneri cyo gitabo ndanagikunda, wakoze gutegura topic kwica gahunda. Akenshi ni igitabo n'ubundi Paulo intego yandika, ubundi nuvuga ngo yabandikiye agira ngo abakomeze, kuko cyane cyane abakristo bo mu Batesalonike bari bafite kwizera ariko kumeze nk'uko abana. Umuyaga bateraga na unyuza ati murapfuye ati turapfuye. Mbega bari bafite kwizera kwabo kudakomeye cyane, kwari kugira ngo akomeze ukwizera kw'Abatesalonike no kugira ngo abafashe kunyura mu bibazo barimo bacamo kwera ibigeragezo no kugira ngo bategure kuza kwa Yesu. Ko burya umwana mu mwuka yageragejwe yumva hari Imana yamuretse. Ikindi ni Paulo wanditse kandi yandikiraga n'Abatesalonike n'umunsi ari twe babwira. Ikindi n'urwandiko rwanditse mu mwaka wa 51 nyuma y'ivuka rya Yesu. Paulo ubwo nyine yandikaga urwandiko abandikira, ariko yabandikiye yarahavuye, yasize avuze ubutumwa asiga abwirije, ariko amaze kugenda ibirura n'abica gahunda n'abahimba ati nanjye yambwiye nanjye yaravuze. Noneho baragenda baravanga urwandiko rarwandika icyo gihe. Kandi impamvu yarwandikaga mu itorero ry'Abatesalonike hari harimo ibintu bibiri bigoye. Yaramaze kubirahavuye, noneho abandikira urwandiko agira ngo bakure mu mwuka. Ikindi baragize kumva nabi kuza kwa Kristo no kwa Antikristo. Ikindi yandika ababwira ukuntu Kristo azagaruka, anabakomeza, anababwira umuzuko w'abapfuye, anababwira kwirinda bakazitereyemo babandi bica gahunda yavuze. Bo turabagira abo ngabo. Hanyuma aracyandika n'igitabo muzasanga buri gihe kivuga abagabo batatu, Paulo, Timotheo nande na Sila. Rero impamvu kubera ko bari afite ibigeragezo, impamvu yo kubandikira amaze kubaguza imyaka 3 bahise bajya mu bigeragezo. Hamwe atari ko siyo abayuda bakaza ati ni mukebwe, abatakunda kukwikebesha ati nabyo sibyo, abandi bati sabato, abandi ati siyo, abandi ati gusenga n'ukunama, bati no guhagarara. Noneho baragenda baracanganyikirwa, gituma ro bajya mu bigeragezo ubwabyo bwo mu mwuka ndetse n'ibyo mu mubiri. Ko buryo Satani kuburiye mu mwuka ntagushora mu mubiri. Iyo kujaje mu mwuka ntukora ibyaha gushora mu ruganda rw'umubiri, kandi kugira ngo bigire imbaraga agashoramo bene so musengana. Rero abica gahunda nibo yabwiraga. Rero icyo gihe bakomeza ngo batinde. Ikindi ministeri y'umugabo Paulo yigishamo kwari kugira ngo akomeze itorero, anaryibutse neza yuko hari urubanza rwa kabiri. Icyo twagomba kunyandikira ahangaha inama kitubwira twego muri iyi minsi ya none nuko n'ubundi nabicaga gahunda uyu munsi baracyahari. Ngiye igitabo cy'amateka giye kutuganiriza. Imana iguhe umugisha. Naho umuntu asobanura akabyumva, yashaka gusubiza ibibazo byari bihari. Hari ibibazo bingahe? Kwanza hari abantu bica gahunda, basoma Bibiliya nabi, bayigisha nabi, bayobya bashingiye ku byo bibwiye, abashingira ku nzozi zabo, abandi bakita banywa ni Antikristo, umuzuko bamwe bakemera ntibawemere. Noneho ngo baragenda bahinduka abana mu gakiza, baracanganyikirwa hamwe ngo bagutongana. Rero avuze ngo tucyaha bica gahunda nk'uko ijambo warisomye. Imana iguhe umugisha, narikunze cyane. Ubundi ijambo bahita ngo ni idol. Ubundi kwica gahunda mu Cyongereza ni idol, bisobanura ngo ni umuntu udakeneye gukora, ni umuntu utitaye ku kintu, ni umuntu utagira intego, ni umuntu utafite pointless cyangwa se adakunyunga kigereho. Ikindi ni abantu usanga batakaza umwanya wabo bavuga ibintu bidahari. Yari yarabitubwiye, iraje bigenze neza, ntacyo yakoze. Ntabwo Imana izagenza neza ibyo wiyangirije. Ubundi icyo wateretse niwe uzagiterura. Nibyo ubu tuvugana kugeza
tubikure mu Batesalonike tuvuga ngo twageze iwacu tugarure iwacu twageze mu Rwanda ubu tugeze ino i Kigali tugeze i Burayi muri Amerika ubu twagarutse mu isi y'umwuka turi muri iyi si imyaka 54 n'icyera nyuma y'ivuka rya Yesu turi muri 2021 none ngo uyu muntu ajya abantu basobanura Kinyarwanda yacu muca gahunda ariko siko bimeze ngo n'abantu muri bo bifitemo ubunebwe batifitemo gukora batifitemo gusenga ahubwo bakazitereyemo ni wa muntu ushyiramo igisirimba akabyina n'imyenda ikaguruka mwatangira gusenga gahondo bero bavuga batigeze umwanya wo gukora igikorwa akareba ku ruhande ariko bavuga ati muvuze akaruru akavugisha amaboko abiri n'iziryamye n'izihagaze akabyina njyana zose abazizi kandi akamenya aho icyumba cyose giherereye ntamenya aho isuku ariko bavuga ngo dufashe umukene ukayoberwa hanyuze akaba adashobora gukora akazi ari akabazi ko kuwa mbere baterana akakubwira ibyumba byose biba muri Kigali akakubwira amacano yose yazengurutse ari akibagizaho ipantaro y'umugabo niba ari umugore akibagizaho umwenda w'umwana niba ari umugore akibagiza kugaburira abana niba ari umugabo akagira akazi tereye akamenya agafilime kagezweho nimba agasere abazingwaga agasobanura nk'uwaga nawa muntu utari kuwiteka aravuze ngo umenye ibikureba ngo Imana iba mu mutima ariko umutima nyuma biragaragara rero avuga ngo mu cyahe bene abo bantu mu bacyahe batashaka gukora kandi bashaka kurya hano yavuze ngo udakora ntakarye ngo ndashaka ko bose bakora rero ikintu bica gahunda si gahunda yo gukora umutima ngo ni uburyo mu buzima bwabo batagira gahunda kandi basa gahunda nkubwira ikintu gikomeye na reveriye y'ubu amategeko y'Imana hari ijya mbere ntabwo ndibagore ariko nibyo tugiye kubiba ngo ntuzice reveriye siko bimeze ntuzagire ntuzice hari ikindi Imana yongereye nta kindi ubwo wishe n'isaho bawishe yaravuze ngo ntuzicirekera rero bashyiramo abantu niba ko n'igihe nacyara amakosa uzabaze mu Bisiraheli gutamba mbere y'isaha nticyakirwaga no gutamba nyuma y'isaha nticyakirwa cyakirwa ku isaha yagenewe ntuzice gahunda ntuzice irekera ntuzice ntabindi yavuze uzuza ntuzice gahunda shyiraho rero abica gahunda kugira ngo bakurikiye evangeliste nyine ba marioneri bamenye neza ni iyihe gahunda bari abantu bibitsemo ubunebwe donature abantu bafitemo bwa bunebwe adashobora kuza ngo bufashe gukora ahubwo ari abantu gusa bazi kunenga bazi gushyushya inkuru bazi uwaguye n'uwabyutse bazi uwariye n'utariye bamenya amakuru yo muri quartier bamenya amasheni ya televiziyo yo kuruta kumenya Bibiliya ugasanga bene abo bantu kandi iyo banaje amaboko yabo ntakora ahubwo aradeha nicyo rashaka gusobanura uramfunguye cyane hasigaye murakoze Mana nyiringabo iyo ubwo numvise kwica gahunda abica gahunda uzi ko nsanze ko no muri aba reka mvuga batumwa bagenzi banjye cyangwa se abafite amatitire ntinya no kubavugaho cyane sinabyiza reka mvuga abigisha nabo hari igihe bica gahunda bakayobya nsanzemo abantu no kwica gahunda kwabo byatumye hari abantu babigenderamo bayoba ingaruka Reveriyani yitegura kutubwira kudufasha kuri iki kibazo ngize nsanze ko hari abantu bajya bagira ingaruka kuri aba bantu bishe gahunda abantu bica gahunda bigira ingaruka zihe nimba ari umugore wica gahunda mu rugo ese ingaruka ni izihe nimba ari abigisha bica gahunda ese ingaruka zabaye nta ngaruka bigira urakoze ngo aba Batesalonike bahuye n'ibibazo bigiye bitandukanye hari ikibazo kiremereye gikomeye hari abantu babinjiyemo batigeze bumva imvugo ya Pawulo nyirizina yego bumva ubutumwa Pawulo atambutsa nyirizina abo rero basakuma izindi nyigisho najya Remera arazana inyigisho najya Kicukiro arazana inyigisho najya Kacyiru nabonana n'umuntu runaka izo nyigisho zose arakusanya none kuzikusanya azizanire babandi bameze nk'abana yego Pawulo yagize icyo kibazo cy'abarwana ko n'abandi cy'abantu nubwo tutari kumwe mu mubiri ariko mu mwuka nge mba ndi
kumwe namwe bari kubakurikira inyigisho mwakira ibyo biroho mukura hirya no hino mba mbibona none ndabandike ngo mwite ku badufiteho icyitegererezo mwite ku bantu badufiteho icyitegererezo mwite ku bantu bigisha ukuri kw'ijambo ry'Imana mubwira abantu ko gukebwa ko ku mubiri ntacyo kumaze ahubwo gukebwa ko ku mutima ariko gufite umumaro ariko bagira icyo kubamarira abandikira amagambo niho rero yahise avuga ko bagomba gucyaha bandi bica gahunda iyo baturaguye inyigisho hariya hirya no hino zose ukaza ukaroha muri bana babyakira nk'ukuri babyakira nk'ukuri rero nabo bagatangira kubigenderaho bigira ingaruka bigira ingaruka ikintu cya mbere bigira ingaruka urabona muri iyi minsi nagiye numva abahanuzi ntazi nimba barutumwe n'Imana bakubona ari nk'umumama bagati umva uko Imana ivuze iravuze ngo uyu mugabo muri kumwe si uwawe none mureke Imana izaguha undi musore mwiza ugifite imyaka 30 umeze gutya na gutya niko Uwiteka avuze byanze bikunze rero bizakugiraho ingaruka hari benshi basenye bagenda bagiye atari ko Imana yavuze ahubwo bakiri babandi badafite icyitegererezo cy'ijambo ry'Imana urumva nimba usenya urugo none ingaruka zirakugeraho si kuzikugeraho wenyine ziragira ku mugabo ntizikugeraho wenyine ziragira ku bana ntizikugeraho wenyine ziragira ku muryango ziragira ku gihugu muri rusange usanga abantu babaye nk'ibicamuke n'ibyo byose niyo mpamvu Paul yavuze ngo nabo bantu nabo bahuye n'ibyo bikomere reka tubyite ibikomere kuko iyo ukomerekejwe n'umuntu nk'uwo nguwo kandi wiyita umuntu w'Imana urakomereka wagiye umva abantu ngo ngwino ngo tugukureho imyaka ya kera ngo hari n'igitangaza gishyushye bakakujyana mu cyumba ngo bajye gukuraho imyaka ya kera bakakwambura ibyo bakwambura bajye gukuraho imyaka ya kera urumva uhuye n'ingaruka z'abantu bica gahunda bafite imyizerere mu buzima ikindi Paul yavuze ijambo rikomeye yavuze ngo twebwe dufite ubusonga bwo kuba twarya ibyanyu ariko kugira ngo tutabagusha turavuga tukanakora kugira ngo tutagusha mwebwe tukabagirwa kandi dufite ubusonga bwo kubirira ubuntu kandi twabibaka mu kabiduha nimba uje ukambwira ati wowe ntubashije kujya kwisengera kubera business nka miliyoni 2 njye kugusengera ndagira ku musozi w'Ubugande gusengera nimba gusengeye iminsi 3 ngaho cya kintu ntigisubizwe urakomereka uracogora utangira gusubira inyuma mu byo kwizera si urunaka ko yampanuraga nkabona urasubira inyuma uragenda usubira inyuma ariko abantu nabo twabagarura bakongera bakajya mu kuri kw'ijambo aba bacogojwe n'abica gahunda abo bacogojwe n'abo bantu baje batarumvishijwe imvugo y'Imana imvugo ya Pawulo ngo bakurikize ukuri kw'ijambo ry'Imana ahubwo bakarwanira bimwe na bimwe bidafite umumaro nabo nimba bahari bari kutwumva bahagaruka mu kuri kw'ijambo ry'Imana Imana ikomeye umugisha akira aho ngaho utarajya utafata indi jambo ubundi Pawulo we yaje kurakara abwira Abafilipi ababwira ijambo rikomeye arababwira ngo mwirinde za mbwa mwirinde inkozi z'ibibi kandi mwirinde n'abakeba gukeba kubi mwirinde za mbwa inkozi z'ibibi mwirinde n'abakeba gukeba kubi Bafilipi 3:2 aravuga ngo kuko twebwe turabakiye gukirwa kwiza abasenga mu buryo bw'umwuka w'Imana tukishimira Kristo twiringira iby'umubiri ahubwo jyeweho nabasha kubyirinda yavugaga aricyo yasobanura ngo mwirinde zambwa habiriya bivuga ngo nimbwa abantu batwumve neza ntabwo ari imbwa ziri ku murongo ubundi ikiranga imbwa nuko iruka ikongera ikarya ibiro nta gahunda igera nayo oya iranura ikongera ikabirya ngo ni abantu bakijwe basubira mu byaha wa muntu rero wasubiye mu byaha akarya bya bityo uko biba bisobanuye niwe uza akagusha n'abandi atari ko nyamara nubwo musenga murakabya amaturo barayirira dore uko babaye banibira barabashuka mu bireka ariko kugira ngo afashe abari mu ihunga bahunga icyaha abafashe kongera kubagusha abita ngo nizambwa no gukeba kubi gukeba kutakujyana mu mwuka kugira ngo tukujyana gukora bwo kujyana mu tuntu twakazitereyemo tuntu two hejuru narabivuze abantu baraseka ariko nzanabisubiramo icya 10 cy'amataye Imana si umutayeri ntabwo Imana ifite imyenda
ntabwo ikenera kwambara amajipo ngo icya 10 cy'imbavu Imana n'ukuri ntabwo izi imbavu ko bazigenza uko nguko ngo akawakabonye ngo akanakadiho wakabonye Imana none se ubundi akawakabonye akadiho iragakeneye abamarayika barayitambira ngo urere none umuntu bagasigarana umwuka w'amagambo ariko imbere mu mutima bidahari icyo nashaka kunganira umukozi w'Imana ibyo byazanye ingaruka kirere byazanye ingaruka abantu benshi ko bamwe batangiye kuzinuka iby'Imana kandi atari bibi ugasanga umugabo ati niba Imana yoriya mugore asenga ati ntayo nzajyamo kuko ntazi iby'urugo rwe arapanga yitata atazi ko mu rugo hiriwe arapanga yina ati giye mamuhoti 200 wabikoresha ikingwa ngo suka Imana yambwiye okay baza bamubura ngo acuruza amakarate nawe wacu wapfuye ati reka inzara nazikizwa n'iki naziteka no yarangiza agasabo wayacuruje wabura umusore utariko wasenze ugashaka pere ugatwara moto ngo ya Imana yambwiye indege kandi nta mashuri y'indege afite ubwo nikazitereyemo none abica gahunda naba kubire yavuze ngo nzabaha umugisha kubyo muzagerageza gukora no kugira ngo none urumva no sambwa basobanura ntabwo ari imbwa zirinda mu rugo ahubwo bizo niba abantu bananiwe gukizwa banze kugiye Yerusalemu bagiye barahagarara bigira akaziteremo uko baradelivera bamugani bambwiraga abandi bazinyisho zipfuye abandi zihengamye bityo bigira ingaruka z'uko hari abantu bamaze kumva batakiryohewe n'iby'Imana nyamara n'ibizima izindi ngaruka byagize abantu ntibakizera ko hari abantu b'Imana bakiriho ariko bahumura hari barahari rwose nimbarahuye n'abica gahunda ariko hari abatica gahunda yaravuze ngo mu cyahe abo yabwiye nuko batayica yego nkuko nawe uzanyira ijambo nese yabwiraga abacyahaga abica gahunda bo bakayikoze suko dukangura ibintu bizana ibibazo nigeze kubivuga n'umuntu handakarira tuvuga ku bintu by'abana tabwira ariko si ni gute uvuga ngo Imana ngo bakwire si ko umukozi w'Imana cyangwa Adamu cyangwa cy'ubutaka cyari isi yose yugaye ko yari isi yose cyangwa cy'ubutaka kwarugo ushyizemo n'inyanja n'amasoko none we muvandimwe mu 2021 ufite yihese ko n'inzu turimo niyo ukodesha si yawe nta kibanza none urakwiza mu isi yandi ese wamugana gusa kutumva ko si ukwica gahunda ahubwo batayica wabwite nyamara hari uburyo undi ati harera Imana habyara Imana hatunga Imana iyo filime yaraheze ibyo rero kuko hari kubakaziteremo barangije bahuye n'ibikomeye wabwira umuntu ngo ngo tujye tugira ubwenge nyamara natwe tuba twafite ubwenge icyambere umuntu yakoze ndemeranywa namwe rwose abana basangira uburiri abana basangira ibiryo ariko ntibasangira minerivare noneho icyo gihe ubwiye no muntu ati hoya ati byo simbyumva undi ndabyumva ati nanjye Imana yambwiye ntugasanga n'abantu bahumurizanya tuze no mu byo mu mwuka abantu bazi kwibabarira mahoroniza ati Imana mubarire gusambana turakoze azi neza ko ngo mwaturira ibyaha basoma ijambo nabi ibanuro ikanababera nabi ubwaryo babasobanuriye nabi iyo yarangiza akanaza akaba yakuranye icyaha na mugenzi we ati Imana mubarire ati na Imana ikubabarire kuko yaza impumyi ebyiri zirandasana none aho rero nicyo yise ngo nabice ki gahunda wabwira umuti kubaka urugo no gusengera umugore ngo ngo nge nzakunda asenge nyuma wahasengera ibyo wakunze ni ikibazo ubwo se wavugiye wakunze n'ubisenge rero umukozi w'Imana ijambo bakoze kuri duha abica gahunda nuko bakora bajya mu rubyiruko bakaruka ari nayo mpamvu ubona divorce zamaze kuba nyinshi n'abatarazikora uwakingura imiryango bagurukira hejuru kubera iki basenze barakunze yego abandi barimo mu rwego rwo gutinya idini akemera agapfira mu rugo ijoro ni ikibazo wandi harimo mu rwego rwo gutinya abantu ko agapfiramo ukindi uzamubwira n'uno mugabo tuganire ikintu bita ngo abashyizweho n'Imana abashyizweho n'abantu bakurwaho n'abantu n'abashyizweho n'Imana bakurwaho n'Imana kuko Sawuli yari yarashatswe n'abantu ariko Dawidi Imana iramubona yego
umva rero naho kwitereyemo bakaza gukeba kubi undi ati senga gutya ati aho nibwo yumva ariko mubwiza ukuri ugasanga na ya mikorere na ya mivugire na ya myambaro hanze ngo nizambwa siziriya zimoka ahubwo n'abantu bari bamaze gukizwa baragwa basubira inyuma barangiza bakumva ko n'abandi bago bwa mwisi hari ibibazo bikomeye iyo umwe yananiwe imva yananiza n'abandi iyo umwe yakubititse yumva n'abandi bakubitika niyo yananiwe yumva yananiza n'abandi niyo ashonje yumva n'abandi basohoze mpaka aranakubwira ati senga iminsi 7 Imana kumenyekanisha kugira ngo ukurye yumva n'abandi bayo kuko ashaka ko bajya muri ibyo bintu nicyo yasubira ngo bica gahunda abo ngabo bakurikiraho ikikombokera ingo z'abapfakazi bakombokera ingo z'abandi bantu bakombokera abantu bati mbonye ibirozi biri munsi y'intebe bakazana inyama baguze muri busheri bakazishyira munsi y'amatero ugiye kuzana icyayi batiriri bakabarashikuje ishashe wayibonye ugasanga ni inyama zikiri mbisi ukaza kumuzamaza umwaka muzi zitarama bacogoje abantu pe ariko haracyariho ibyiringiro kandi niyo hamwe ngo mu cyaha kandi natwe turabacyasha ngo mu cyaha bica gahunda udakora ntakagire gute ntakarye niko biri ijambo rigira gute bivuga nako nashaka kwangwanira ukomeza uravuze utangiye kunshotora uvuze ibyerekeranye n'ingo nkunda kubizivugaho cyane hari igihe n'umuyobozi wa korari na gakuru kamwe ngiye kubaha kabayeho ntabwo ari ako ntekereje nawe ayobora yica gahunda ugasanga abayoboye babaye bantawe mpagaze barashenye bafite ibibazo yateje hari umudamu umwe umugabo we yari yaragiye isafari amara ukwezi korari itegura amasengesho habura iminsi 3 ngo umugabo atahe itegura amasengesho nayo y'iminsi 3 umunsi wo gutangira amasengesho nibwo umugabo yaterefonnye umugore we ati shushu ngeze Kanombe undati ntacyo nasize nteguye dubutira mu masengesho y'iminsi 3 na korari perezida yatwimye uruhushya wa korari rwose namusabye uruhushya ararunyima arambwira ngo umuntu utazasenga ntazaririmba ati kandi korari zasohoka wakumvise ngo hashire kuri uwo munsi wa gatatu wo gusoza amasengesho umugabo yari afite indi safari ariko kumva uyu mugore we umubiri urakora n'umuntu wihanganye ageze mu rugo arebye uburyo umukozi amwakiriye neza amuha amazi yo gukaraba amuteguriye ameza amuzaniye kamambiri amwakiriye igikapu iryo joro rya nyuma nibwo uwo mugabo yasambanye n'umukozi ese tuvugisha ukuri uyu mugabo iki cyaha yagitewe nande ni Satani ni umugore we ni mbega niyo reveria ibi bintu ni mushumba ibi bintu nimba baravuga ngo mu cyaha bica gahunda ese ururugo ubu sinarukira no kuri perezida akora ariko ari mu bantu barushenye n'ubu buriya gusenga reka mvuge ko bitwubakira yego ari kumvuga ariko gusenga uko amagambo udashyize mu bwenge bunatekereza ahubwo biradusenyera birasenya impamvu bisenye nuko Imana ibishaka ko tunagira ubwenge nimba uzi ko umugabo amaze iminsi 3 iminsi 3 ni myinshi nimba utangiye ukajya uvuga ati ngiye gusenga ati ndumva udashaka ko ntashaka kujya ndagukeneye akanagura icyo gukenereye twa kuvuga iyo minsi 3 ni myinshi kuba yumva ariko reka tuvuge amasegonda madamu ugiye gusenga ariko uyu munsi ndumva ngukeneye ihangane uyu munsi ntugire uwo munsi ukensista ngo ndajyayo ngo na amasengesho ya korari ngo izajya gusohoka umuntu utazi gutunganya iby'urugo rwe kujya mu ijuru rya data wa twese nawe bizamugora siba mbo amasocial media akurikirwa n'abana n'abantu bakuru ariko uwo muntu ukubwiye ngo ndagukeneye wumve n'icyo agukenereye icyo ari cyo yego numara kugitunga Bibiliya iravuze ngo nujya gutura ituro ryawe ukibuka ko hari umuntu ufite icyo mupfa risiga mbere kuri tura ubanza ugende wiruke nimurangiza mwikiranire ubone kugaruka oya noneho ndebera umuntu arwaye diabete n'urugero birazwi ko umuntu urwaye diabete atemerewe gusonza ashonje arapfa na muganga mubuza gusonza ushonje urarya noneho kubitanye n'umuhanuzi cyangwa se umuntu umuyoboye uri mu birere bamwe badotaye natumva ko Uwiteka avuze iminsi 7 wiyereje ubuso ndashira icyo kurya n'uryo Uwiteka aravuze ngo arakwica mushumba wanjye bo icyambere nge uriya mugabo wasambanye n'umukozi igenda munenze ko yabuze kwihangana yego
kuko kuba umugore yabura ntibisobanura ko wakora ibyaha. yego wagombye kwemera intege nke z'uwo mwabanye kubera ubuswa. ahambere ntabwo namushima nk'umuntu w'umugabo ko yabuze kwihangana, kuko n'ubundi yagomba kuvuga ati ndagutegetse. burya bahari imbaraga bagira icyo twita autorité. ndavuga ati mbwira perezida wa korali ngo umugore wanjye ni wowe cyangwa ni wowe, yari kubikora. icya mbere umugabo yakoze ikosa Imana imuhari. icya kabiri umudamu yabuze ubwenge. icyo twita kubura iki? kubura ubwenge, kuko korali ubundi ntizajya mu ijuru, nta toro rizajya mu ijuru, hazajya mu ijuru umutima w'umuntu wakoreye Imana. icyo ni ikindi gikurikira. perezida wa korali nawe icyo akeneye, urabona kino gihe umuntu wese iyo ayobora aba ashaka gutsinda ibitego aho ashaka kubijyana. nawe akeneye abantu benshi, ibyo ni uburenganzira bwe. ashobora no kuba ari n'umusore, ashobora kuba atubikana n'umugore ntibabimenya, kuko buri gihe abantu bose ibikomere bahura nabyo babizana mu bantu. ibyo bakoresha bayobora bifashisha. wabyumvise ibikomere byabo. uzumva umuntu ibikomere byo mu rugo, byo mu kazi, abantu babizanaho. njyabo ngabo rwose nari mbanje kunenga abo bantu, niba nyumva mbabarire, yananiwe kwihangana no gutera imbere. hanyuma ikindi numva na gasobanuye wari utubwiye, ni byiza ko umudamu amenya gahunda icyo ari cyo. ashobora kuba atanagukeneye kuko ashaka kubisobanura. ntuzi ukuntu yaje, ntuzi uko byamugendekeye, muragomba no kuganira, kuko buriya ijuru rihera mu rugo, rihera mu rusengero. ijuru ntirihera aho umuntu atekereza. muri kora niho twagurira imirimo. rero abica gahunda arakubwira ati ariko byihorere, ati bazabarenganya bahora, ati babarenganya ariko parabwira ati niba barenganya bahora ukuri. umuntu yishe gahunda uzatitaye ku mugabo we, azi umwana yaryamye gute. yego se. ikindi wamugana dusobanurira ati nurya urapfa. kandi azi ko arwaye diyabete, anatwita inda y'amezi. hari n'uwanga no kunywa imiti ngo Imana avuze ngo izamukiza. wayinyoye ukanasenga byarangiza none ugasanga abantu bafite cya kintu cyo kumva ntiyivuganiye nayo, ntiyagendanye nayo, noneho kubera kuba ngo mu cyaha bica gahunda nabo ngabo. kuko buriya ni byiza ko twe nk'abakristo tureka icyo kintu. ngerageza ni ibintu nagiye ncamo byinshi nkanabibona. hari umudamu ariko yaranapfuye, ni muri Uganda. nza kumusura, arambwira ati ubu ngubu bambujije gufata imiti, ati Imana yambwiye ko nzakira. ko mbona se ugenda upfa wanyu ngo kandi Imana yaravuze. ariko nanjye rero nubwo itavuze, ndabona uzapfa. oya ntakira ndabona ukwiriye imiti. arangije muri iyo minsi arijaja arayifata, asubirana ubuzima. ntigaruke mu ngo bambwiye ngo bireke ararunduka, asize utwana twe, asize umugabo we. wa muntu wamwoshyaga uyu munsi yarutashyemo. yatashye muri rwa rugo. mwatarutahamo niyo katara afite. ariko abantu bafite ibintu byabo. ubundi igitabo amariyone dufite amatelefone twese hano, urabona tuyegeranije amatelefone rwose. ariko hariho za kava, hariho ibiki. ariko yicaye gutya yamenya ibibitsemo nadakozemo, yose igira password yo gufunga hariya. ariko abyo usanga mu message bw'agahinda, bw'umujinya, bw'umunezero. abantu niko bameze, n'abafite bakubwira ibintu bahisha ibindi. bakubwira iyo utabaye munyamuka ngo usenge, ntugire kwiringira muri wowe, uhura n'abica gahunda. bati byihorere wikora, yarabitubwiye uzatungwa no gusenga, soko babigenza na runaka byaramukundiye. ikindi cya kabiri, nzi ko ukora ibintu bya decoration, nzi ko udodera n'abantu. n'umudamu gashoza mudodera imyenda w'i Burayi, udoda neza. ubwo utangira ibya decoration ntabaguciye intege cyane. hari n'umuntu wantumeye ngo nze mbwirize mu itorero rye, ndababwira ngo mfite akazi. arambwira ati mva ubwo kera waguye, ubwo iby'isi bigutwaye, ubwo nawe urarangiye. nuko barangira ubwo uragiye. none se ubwo umwana wasabirize yuma iminwa ngo nuko uri muri Haleluya z'imirambararo n'izihagaze. ubu se utangiriye icano ntabwo atari ko waretse ko hari n'abandi byananiye. kandi ikiranga abantu bananiwe, bagira intumbi z'abananiwe, bakwereka abananiwe, bagira amatitire y'abananiwe bakayaguha. akwereka imirambo gusa. akwereka imirambo gusa. ubundi ngo abona shitani yishe ntajya abashyingura kugira ngo atere ubwoba bacamo.
Imana ibahereze ariko umugisha. iyo hano Pawulo ngo twe dusengera mu mwuka no mu kuri ahita kwaguka abica gahunda bari abo ngabo ugasanga hari hiyabyutsa haya vuya hazi naha ariko bamubaza ngo wakoze iki ariko kugira ngo gise nzadepoza Imana izandeporeza undi mukobwa akiri muto bamurambagiza ati ngiye ukibaza ngo abahungu bari ngiye kuvuga amazina Yohani ntiyanze Petero Antoine Andereya nunakuta ngo yenda mwite mabuye na bisusa na mnande n'amatike abo bose habuze nk'umugabo yegora ahubwo afite ukuntu abatendeka ati nzabasubiza ukagira ngo hari laboratoire ajya gupimamo ibisubizo yafashe ibizami yagera mu myaka yo kubata kimubenguka abundi hari imyaka atangiye kuririmba ngo ntumiteho muke hari imyaka ubundi ujya n'umunsi wagukunda ariko yamara kumera nkanjye kwitama yananiwe kureka imvura ikigwa akagwa kareka izuba akaba agiye kureka mu mpeshyi kandi yaragize ngo Mana bampoye iki nyamara Imana yamunjije kugira neza imbere wibuke neza ko Elisa ajya gupfa nigeze kumva ikiganiro cyanyu cya Elisa mba nabyumvise byose Elisa ajya gupfa ngo hamwe ngo ati ko wabaye amafarashi n'amagare ukabuze tugenze gute ati wowe fata imyambi yego kubita hasi umugabo ngahonda hasi gatatu umuntu Imana ararakara avuga ati iyo uhonda gatanu ari kuzabarangiza atari kuzabanesha gatatu ubundi yagomba gukubita hasi kugera ati hagarariraho uzakore wongere ukore wongere ukore kandi wongere usenga ko gusenga kudakora nukuba kaziterera no gukora kudasenga nako nukuvangirwa ni ibintu bibiri bitugumisha mu masezerano kuko iyo akubita ese ku cyabajura umugore w'umupfakazi ngo ese ibindi byarangiye nta bindi avuga ati nta bindi twegereza ku musozo aha Paulo nanone yageze mu gice cya gatatu mu rwandiko rwa kabiri rw'Abatesalonike umurongo wa 7 igice cya gatatu aravuga ngo mutwiga ntitwicaga gahunda muri mwe mbega mutwiga bishatse kuba ko dufite abantu twakwigana bishatse kuba ko dufite abantu twakwigiraho kandi tugakomera kuko iki gice twasomye bwa mbere cyavuze ko hari abantu badakomeye abantu badakomeye bakiza mu gakiza bacyumva ibya Yesu ariko iri jambo rya mutwigane ntitwicaga gahunda muri mwe nk'uyu muntu udakomeye umuntu udakomeye birumvikane ko nyine kuba adakomeye ntabona ibintu bimukomeza nibwo akiza nibwo acyumva ijambo ry'Imana nibwo ameze nk'umwana ugitaguza nyine ukiga kugenda tuvuge ko harimo muri abo bana badukurikiye mu by'ukuri uyu mwana naramuka ahuye n'uyu muntu nawe azagwa ataranakomera ataranagenda ariko icyo twabwira cyo nuko Imana twizeye igira gahunda igakorana n'abagira gahunda ikagendana n'abatica gahunda nk'uko umushumba amaze kubivuga mu by'ukuri kugira ngo uzavuge ngo urasenga gusa uzabona ubuzima biragoye ariko nuko ngo urakora gusa uzagira ubuzima nabwo bigize gutya nabwo biragoye nuko ngo nimba aje mu nzu y'Imana akaba yagize amahirwe akababwirije ubutumwa bwiza niyicara akurikirana ibyigisho cyangwa se akurikirana ubutumwa bwiza bwaho yicaye kuko ni wa wundi nyine udakomeye wa muntu uri kumwigisha nagira n'ikibazo azasange wa muntu kuko hari n'abantu banga gusanga abashumba babo cyangwa ababigisha akava hano ukajya ku Gikongoro gushakirayo ibyigisho gushakirayo nabuciye mu ijambo hari umuntu waje gukizwa ajya muri biro kwatura intege nke z'ubusambanyi uwo mwatuzaga atese ubwo wabikora gute agenda amusobanura uko yabikoraga ngo yumva ni byiza arangije ati bibirangira nawe abimufashije ibi bintu bituma uyu muntu wari uje adakomeye akubitanye n'uwica gahunda ese aba bantu dusoza aba bantu ndashaka ko ubagenera ijambo aba bantu bakubitanye nawe bakwiye kwihanganishwa nk'aba muntu wagize ibyago ati rwose Paul ihangane
yahuye na wa muntu wica gahunda kandi buriya muntu wica gahunda ntabwo uzamusanga hanze no mu rusengero ushobora kumusangamo ugasanga nyine wa muntu wica gahunda uko bivuze kandi ugasanga niwe ugiye kukuyobora aho niho mfite ikibazo ubundi niwe ugiye kukwereka amabwiriza niwe uzanakubatiza ariko hari ibintu tudasoma muri Bibiliya ariko dufite mu bwacu nimba uhunze icyaha cy'ubusambanyi yego niko gahinda ufite usanze undi muntu nawe agutiye muri cya kintu ubwo wari uhunze mubwira ko uhunze cyaha uhunze cyaha cyanje gukora cya kindi kandi uwo muntu we n'ibyo bintu tumukomeze tumwihangaje nubwo ko yahuye n'ababandi bica gahunda uyu wahungiye ubwayi mu kigunda tumutangarize ko umushumba agiye kubasengera nawe abaha inama ariko tumutangarize ko hari abantu nk'uko umushumba bivuze hari abantu batarapfukamira Bayali, hari abantu batica gahunda, hari ibyitegererezo mu bantu kandi aba bantu nabo ntibagira ubwenge, abantu bari mu bacogoye, aba bantu badakomeye nabo nibakoresha imbaraga z'ubwenge mushumba zo gushishoza, zo kureba kure, reba kure, shishoza, rega ushobora no kumuganaho uzi ko ari ikirura. Yesu yaravuze ngo nuko rero murebe abantu bafite imbuto. Nawe umuntu asanzwe ari umusambanyi akunda abagore, ugiye kumugisha inama y'urugo rwawe, usumva azakugirira urugo rwaramunaniye yarashenye, ugiye kumusaba ngo mbere marene, azaguyihe mvugo, azaguyihe nama. Umuntu abyaye kabiri ubyaye inshuro 8, uramanutse ugiye gushakira inama z'umuntu ubyaye kabiri, gusa azakugiriye inama. Mushumba gira abantu inama tunabasengera. Murakoze cyane, Imana ibaha umugisha mwinshi cyane ku magambo meza mukozi Imana Revera ryasobanura namwe. Ubundi ravuze ngo mu cyaha bica gahunda, ijambo rya mbere, kabiri mwihanganishe abahuye n'abo bantu bica gahunda, noneho ngo dukomeze n'abamaze gucogora n'abadakomeye mu by'umwuka. Nagira ngo ntekereze ikinama twabagira n'ijambo rimwe gusa, yaravuze ngo abategereza Uwiteka bazasubizwa intege mu bugingo, abasore n'imigenda baziruka baruhe, ariko abandi bazakomezwa. By'ukuri agira avuga ngo ahahirwa afite mu mitima inzira z'igisiyoni. Mariyone n'abantu bafite mu mutima, ntabwo ndi bujye mu gikombe cya Baka ko ntabwo byadukundira, nuvuga ngo n'abantu bafite mu mutima wabo inzira z'igisiyoni, nubwo atarajyayo ariko kuko mu mutima we afite Siyoni, noneho ngo bagira mu gikombe cyitwa Baka bakagihindura icy'amasoko, kuko Baka hari abantu bagwagamo n'abandi ntibahanyure bajya bagiye Yerusalemu, ariko ngo abahagurutse mu rugo bafite mu mutima inzira zo gukizwa, ngo banyuraho abandi basambaniye ntibasambane, yanyuraho abandi baguye ntagwe, yanyuraho abandi bacumuye ntacumure, ngo ahubwo ahakandagiye amasoko akazamuka, kubera ko mu mutima we afite inzira. Nuvuga ngo bene data, niba warahagurutse ushaka Imana, ntiwaje gushaka mwene runaka, umuntu we ni umuntu ejo azaha. Nuvuga ngo ikitugira abo turi bo, ikiduha gutsinda, igiduha kunesha ni ikiri mu mutima. Ariyo mpamvu Yesu yaciye umugani ngo umubibyi yasohoye imbuto, ngo aranyanyagiza, zimwe zigwa mu murima, ahandi mu mahwa, ahandi ku kara, ahandi mu nzira, ahandi mu murima mwiza. Ni ahantu hane biritubwira ko umubibyi ari Imana, imbuto ari ijambo, umurima ari umutima w'umuntu. Natinye ikintu kimwe, umutima bita inzira. Ngo izaguye mu nzira inyoni zarazitoraguye, mu mahwa zarakuziranirwa, ariko izaguye mu nzira inyoni zarazitoraguye. Kandi inzira ni nk'umuhanda, uwibye, wasambanye, utwaye akantu, wabeshye, inzira bayigendamo. Kereka ubu twagiye muri Covid saa 12 nta muntu ucamo, ariko ibaza inzira nyine. Urumva wa mutima w'inzira, uyu muntu tugiye gukomeza nareke kugira umutima w'inzira, ngo hanyuremo ijambo rimba namara gufashwa haza umuntu aritoremo, kuko hari inyoni mu kirere, kuko ni umutima w'inzira. Amagambo aranyuramo, ijambo ry'Imana rikanyuramo, amazimwe akanyuramo, abace filime zikanyuramo, ugasanga umutima we ni inzira yinyuramo byose. Noneho inyoni zigatoragura, rero badayimoni bagatoramo akajambo ati kana kayigisha neza, uriya simukunda, uriya ndamwemera. Abo uzasanga batagira itoro, bahora bazenguruka amadini, kubera ko aruzura umwuka wera kandi bakafashwa.
ukamuti ijuru ramanutse wagira ngo ugasanga yarakaye inyoni zatoraguka ni umutima we ariko tubonye ngo n'abafite mu mitima yabo amina inzira zijya hehe bati jewe mu mutima afite inzira zo kubaka urugo yananira atananira sinzigera meni bake muri nge ndafite igikomeza abantu bana nicyo bafite mu mutima icubitse mu mutima nizo mbaraga zicyo uzaba icubitse mu mutima nizo mbaraga zabo nureba abantu uzaba icubitse mu mutima nizo mbaraga zituma ucyaha bicaga aho abaguye ntuhagwe aho basebeye ntuhasebere ibyo bavuze ugatambuka kuko muri we harimo kimwe twabwiye ngo ntabwo uri idol ntabwo ari wa muntu ngo ni idol ntabwo ari wa muntu udafite intego udafite ikida ahubwo uri wa muntu utica gahunda so rero abantu benshi twicwa no kutagira intego mu mutima uranyumvise mukozi niyo nama nabagira no begera Imana bagire mu mutima inzira zo kubaka urugo ingo zose ntabwo ari muri paradizo akazi kose si muri paradizo washatse marayika ntabwo ukada washatse umuntu nutuye mu rurembo rwa Yerusalemu oya kada utuye muri Kigali n'ahandi utuye nta nubwo bana n'abamarayika ahubwo bana n'abantu bameze ukundi kuntu ahubwo ikigiri uriwe lokole masima Imana ishimwe ikidukomeza ni ikibitse mu mutima mushumba basengera ngiyo abanyuze mu gikombe ntabwo ari mu hari abantu umushumba atarasenga aribo bandi bica gahunda wahora n'ikintu ngo uri umukozi w'Imana ntiwahora n'ikindi uri umukozi w'Imana ibiga Imana ntiyabyemera bakaguca intege kuko nawe wagira ugakoresha ubwete ariko se wamugani abandi umukozi w'Imana bakansohora mu nzu sinabandi umukozi w'Imana nkatinda kubyara nabandi umukozi w'Imana ngatinda gushaka umushoboze ngo ushobora gutinda gushaka ariko ufite inzira mu mutima inzira z'igisiyoni ubundi mwanzuro w'Imana babaza Imana kandi Imana iravuga ko yabwiye abantu ngo ubundi Mose we ni amaso ku maso mwe ni munzu zino mwiyereka mwe nzabasura gati yakwe nubwo mutabamwe icyo yaravuze uwo mukozi w'Imana yaravuze ngabikunda nibikubita ibiboko nabo yemera karabana birabahanika bakubita kuko yakubayobora ibyo rero ntibagafate murakoze twabitinda ariko biravuze ngo ntibagafate intambaro umuntu arimo ngo bazuze n'urugendo ari bajyamo ni ibintu bibiri bihabanye nkuko wagira telefone nziza ariko itagiramo simukadi wanayigira ntigiremo n'amayinite undi akagira agatelefone gato karimo amayinite karimo na mobile money amafaranga menshi wowe urunguru wikoreye nta mayinite nta simukadi nta rezo burya ikigira umuntu kimwe mu mutima nibyo dukomeze abantu rero bari baracogoye barakubeshya bica gahunda barakuryarya bica gahunda bagukweye isena bica gahunda barakubeshya ngo baragusengera bica gahunda barakubwiye ngo barakwirukana aho diamond ntiyagiye barakubwiye ngo barakuvanaho inyatsi uziyongera barakubwiye ngo uzabyara n'uruhu urabyara mbega wigushwa nabo ahubwo uvuye ngo batavuga bavuga nzi ko umwami Imana azangiza bizasohora mushumba basengera nyiricyubahiro nyir'ubutware nyir'imbaraga nyir'ugukora nyir'ukurema Mana y'amahoro Mana dukunda duciye bupfu imbere yawe mbere na mbere tubanje gusengera bica gahunda ngo bahinduke kandi bamenye ijambo n'igihe turimo n'imikorere dukwiye kuba dukora mu murimo wawe icya kabiri mwamwe kimara kubabarira turagira ngo wongere bare n'abantu bagushijwe n'abica gahunda bakabangiza bakagwa bakava kure bakagenda ukimara kubabarira twongeye kubasaba mwamwe ngo bagaruke mu mbaraga bagira ikintu mu mitima bagira umugambi mu mutima bagira intekerezo mu mutima kandi Kristo bumve neza kuri mu ruhande rwabo kuko ijambo ryarambwiye ngo naho yagwa ntazarambarara muri gucira mu jima ngo uzamubyutsa datubyutsa bagushijwe n'ibyo kandi uhere none uyu munsi wa none ntibakongere gutinda ku bantu ahubwo batinde ku ijwi ry'Imana rikora lekoza minima urakoze mwami kandi Yesu bakiriye agakiza mu mugisha mukuri kandi usubabarire mwami kandi umuntu wese atangiye kumva ko akwiye gukora gusenga birimo gukora birimo gusenga uwo ni umusaruro utahombera umuntu wese maze mwami ibyo bakorera batwumvise naho tugirire neza kandi abari mu nzira bahungu bashyigikire ndavuga abahunga icyaha ubahuze n'abashumba bazima ubahuze n'ababyeyi bazima ubarinde guhura na bamwe twamaze kubona bica gahunda ubarinde abandi bakebagukeba kubi ubarinde abandi babeshya bakabeshya abantu utarya umwami abarimo bahunga icyaha bahuze n'ababyeyi bazima bahuze n'abanyamwuka bahuze n'abakozi b'Imana bayobora bahuze n'itorero bahuza n'Imana
mana nyaguhora ku ngoma mwami kuko tuzi ko abantu bamaze kurambirwa ikindi muri iyi covid muri buno buzima butangiye gukukara reka mwami imana abantu batabarwe kuko wavuze ngo bazabeshwaho no kwizera aricyo gihe cy'uyu munsi wa none urakoze utugirire neza twiteguye gutaha ubwami mu izina rya Yesu urakoze amen. Yego dusoza ndagira ngo mutange adresse zanyu mushomba tanga adresse ngira ngo nta kibazo niba bazajye kureba kwita Revera Ntambabazi official bazayisangaho utabasha kuhagera ni 0782554028 nanjye nafunguye akacano nza yankora platform yanjye kugira ngo mbashe gushyira bya bitekerezo umuntu aba akeneye gushyiraho Imana iguhe umugisha. Murakoze kuraje kandi murakoze nimero yanjye ni 0788080055 ariko utabishoboye nawe yajya kuri YouTube akandikamo Karumeli ni ijambo ry'ikinyarwanda atabona nimero akabona n'ibindi byigisho by'ijambo ry'Imana. Imana ibaha umugisha iki cyigisho kikuryoheye ugisangiza abandi ntukagire ubugugu ku ijambo ry'Imana nkunga yawe ukanze kuri subscribe ugakanda kuri share n'ibindi bitekerezo byose uremerewe kubitanga muri commentaire cyangwa ugahamagara kuri izo nimero usangaho. Bye bye.